ni wa muntu ukubwira ati umuvuga watangira mbese wabona ikintu kitagenda ukamubwira uti ariko ndi kubona nge ndi kubitekereza ukundi cyangwa iki kintu ndi kubona kubwanye ndi kubona kitanejeje iyi myitwarire ndi kubona kuri njyewe itanejeje undi agahita kugira yuko ukunda gufata utuntu dutoka tugira inzovu kuri umuntu ukunda ama histoire kuri umuntu ukunda drama uzazubwire uri rwade rw'uwo muntu buryo ki wakoze ubuzima bushyashya ukabara bugezeho uburyo ki uwo muntu hari ibintu mwakoranye mukaba mwarabigezeho buryo ki ufite umunezero n'umutuzo arafata uratangira ukavuga gatoya watangira kuvuga gatoya gatavuga te nguwo drama wa undi wa madrama ye atari kuzi kugiye kuba tangiye no kuba unuse parano uzi kusigaho nahimba ma histoire naguha n'uburenganzira bwo kuvuga nawe kuko ibi bintu ne kugita mbyinjiramo cyane nawe koko ugatangira kumva yuko ukabirenzaho cyane kuko nagushaka kwinjira nagushaka kwinjira na gatoya munuze mu bintu bizana induru ntago ushaka kwinjira utinya ikintu gishobora kuzamura induru ku buryo uhita urenzaho cyane undi muntu ni wa wundi habaye ikintu ntimuri kumvikana ku kintu aho kugira ngo yumve aguhe uburenganzira bwo gusohora amarangamutima yawe bwo kugutega amatwi ahubwo ni wa muntu uhita kwirengagiza cyane utita no kubyo uri kumubwira ahasigaye agahita akubwira ati turenzeho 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 umusenyi ati turenzeho umusenyi tubekere hano tubireke agahita ahaguruka agahita yigira mu bindi bintu agahita aza ahubwo noneho akubwira andi ma histoire we amunezeza cyangwa ibindi bikorwa ugomba gukora we bimunezeza ibi bintu ubisha usanga kenshi ahantu hari ntuze hari relation irimo ntuze pouvoir na controle hahandi umwe mbese muri makeya undi ashaka guhita arenzaho ibintu byose umusenyi atabanjije kumva icyifuzo cya mugenzi we atabashije kureka nuze mugenzi we ngo asohore ayo marangamutima ahubwo agahita icyo gihe mbese ahita atangira kuvuga ati turenzeho umusenyi nta kintu na kimwe akumva ko ubuzima bugomba gukomeza gutyo uwo muntu nshuti yanjye si ngombwa guta imbaraga zawe niba ari ngombwa uwo muntu mugendera kureho gatoya niba ari ngombwa umuvana muri makeya mu bantu bakuri iruhande ntumushyiremo imbaraga zawe ntumushyiremo n'igihe cyawe kuko ni umuntu igihe cyose ufite ahantu agusubiza kandi ntekereza ko aho hantu agusubiza sinzi niba uhazi cyangwa utahazi murabizi igitangaje nuko ubu mbese iyi mikorere atari ubwa mbere aba bantu nk'aba ngaba uyu muntu nk'uyu nguyu si ubwa mbere ibintu nk'ibi ngibi biba bije mu buzima bwawe hari ahantu kenshi na kenshi ibintu nagiye mbivuga hari ahantu mu buzima bwawe wahuye n'umuntu wakwitwaragaho gutya kuba
ubasha guhura n'umuntu nk'uwo akakuba iruhande n'uburyo ubuzima bukuzaniye uwo muntu kugira ngo usobanukirwe mu by'ukuri igikomere cyawe. Kuko uyu muntu si uwa mbere mu buzima bwawe, wamukuruye, roho yawe yamukuruye, wamukuruye mu buryo wowe utitayeho, ariko roho yawe yari mukeneye. Iyi myitwarire si mishyashya kuri wowe. Nusubira inyuma ugasubira inyuma ho gatoya mu myaka yashize, uzasanga umuntu kwitwaraho gutyo atari uwa mbere mu buzima bwawe. Uburyo yumva umerewe atari ubwa mbere mu buzima bwawe. Hari ahantu quelque part ibyo bintu ubizi, kuko ubwonko bwawe bwabibitse. Ndifuza kukubaza nti, ese wafashijwe gute mu bwana? Ese watewe imbaraga, wasubijwemo imbaraga gute mu bwana bwawe? Ese mu bwana bwawe wabashije gusobanura uko wiyumva? Kuko navuze yuko ibi bintu sibiba ari ubwa mbere ku muntu, ahubwo nuko umuntu aba adasobanukiwe ibyo ari kubona n'ibyamubayeho. Ese mu bwana bwawe wabashije kuvuga icyo wifuza mu by'ukuri? Ibibazo nubyibaza uraza gusanga wa muntu akora ibintu nk'iby'umwe mu bwana bwawe yakoraga, kandi imyitwarire yawe ufite ukora iyo akoze igikorwa runaka isa nk'iyo wakoraga mu bwana bwawe.